Mwiriwe neza nshuti bakunzi mukomeje gukurikira channel yacu My Story Official. Uyu munsi reka tunyarukire mu gihugu cya Ghana, aho polisi yo muri icyo gihugu yamaze guta muri yombi umugabo wagiye ku mbuga nkoranyambaga agatangaza ko yavuganye n'Imana ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 hazaba umwuzure, uwo mwuzure ukazarimbura isi yose. Ntabwo ari ubwa mbere abakozi b'Imana bagiye hanze bakagenda bahanura ko isi izarangira. Nk'uko mubyibuka neza, mu 2000 Umunyakenya yageze guhanura avuga ko isi izarangira, ntibyaba. Muri uyu mwaka nabwo uwo muri Kenya yarongera arahanura rwose, yemeza ko isi igomba kurangira, nabyo ntibyaba. Polisi yo mu gihugu cya Ghana rwose imaze kubona ayo makuru no kugenzura, yaje guta muri yombi umugabo witwa Ebo Noah. Bamutaye muri yombi ku munsi w'ejo kuwa gatandatu. Ese byagenze gute? Uyu mugabo rwose akimara gutangaza ko hagiye kuzaba umwuzure ku itariki 25 z'ukwa 12, ngo ugomba kurimbura isi yose igashira burundu, yahise atangira kubaka ubwato bunini ngo bugomba kuzatwara abantu, bukabakura muri ayo mazi, bukabajyana mu ijuru. Ni ibintu byo gusetsa ariko nyine binababaje. Abaturage rero nabo bamwe batangiye kwizera ko ari ukuri, abandi bakajya bamuseka, mbese bitangira gucanga abantu. Polisi rero yahise ifata icyemezo cyo kumuta muri yombi kugira ngo aze asobanure neza ahantu yakuye ayo makuru n'ahantu yahuriye n'Imana kugira ngo ibimubwire. Ntabwo bisanzwe rwose ko abantu baza bavuga ngo bavuganye n'Imana yababwiye ko bakora ibi, abandi nabo bashyiramo n'akunyu nyine kugira ngo bamenyekane. Ese wowe uremeranya n'uyu mugabo wavuze ko yavuganye n'Imana ko isi igomba kurangira ku itariki 25 nk'uko yabitangaje? Kuko yavuze ko batagomba kurya Noheli ku mahoro, byanga bikunda umwuzure ugomba kubatwara. Reka dukurikirane, wenda wasanga yaravuganye nayo da. Gusa njye simbyemera kuko nta n'umwe uzi umunsi isi izarangiriraho uretse Imana yacu yonyine, niyo izi uko yabipanze n'uko bizarangira. Mbibutsa rwose gukomeza kudukurikira mukanda subscribe. Nimba utarakanda subscribe ukaba aribwo bwa mbere duhuye kuri iyi channel, gerageza rwose ukandeho kugira ngo tuzajye dukomeza kubana mu nkuru zacu za buri munsi. Njye mukomeza kubana ni Birasa Official. Ciao ciao.